ingabo za Sekibi ziriho zirisuganya ngo zihurize hamwe imbaraga, ziriho zirarundanya intwaro kugira ngo zibashe gutsinda intambara ikomeye izaheruka. Bidatinze hari ibintu byinshi bigiye guhinduka kuri iyi si dutuye, kandi ibintu bizagenda bisimburana bifite umuvuduko mwinshi kandi mu gihe gito. Nk'uko Imana aragenda akurwa mu isi buhoro buhoro, kandi ni ihame ibyago byatangiye gusukwa ku bantu bakirenze ubuntu bw'Imana, ndetse n'urubanza rwabagezeho. Ibyago n'amakuba bibera ku butaka no mu nyanja, imibereho y'abantu irakozwe hirya no hino, kandi muri zo z'intambara zabaye intero n'inyikirizo. Ibyo byose ni ibiburo kandi ni ibimenyetso byerekana ko umwuka w'Imana agenda avanwa ku isi buhoro buhoro. Ibyo biracurera ibihe bikomeye bidusatiriye bizabanziza kugoroka k'umwami wacu aje mu cyubahiro cye. Mbese waba uzi uburyo Satani ari gukoresha leta z'isi n'abanyamadini mu bushukanyi bwe? Kurikirana ibi byigisho Igitero Simusiga mwabiteguriwe na Mihigo Loic, mwugizweho n'Imanda y'Imperuka Ministry. Dutangiye uruhererekane rw'ibyigisho ruvuga ngo igitero simusiga. Iki gitero simusiga cyagabwe na Satani kandi kigomba gusiga abantu bose kibakubise hasi, keretse ubwoko bumwe buzishingikiriza kuri Yesu akabugeza kuri Kanani yo mu ijuru. Reka twicishe bugufi dusenge. Uwiteka Mwami Imana, twongeye kugaruka imbere tugushimira, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Dutangira uruhererekane rw'ibi byigisho, niyo mpamvu tugusaba Mana abantu bawe bazabe maso, bakurikirana iki gitero simusiga kandi bamenye yuko iki gitero nabo kibareba, hanyuma nibiyaka Satani bakagusanganira uzabageze i Kanani mu izina rya Yesu, amen. Iki gitero simusiga cyagabwe na Satani kandi abantu bose kizabageraho, nta wavukiye mu isi kitagomba kugeraho. Niyo mpamvu Yobu yavuze ngo iyo turi ahangaha ku isi tuba dufashe igihe mu ntambara, ariko abantu baratuje, baratimaje, bubaka amataje, bubaka imiturirwa, ntago bazi ko bari mu gitero. Iki gitero cyagabwe gute? Iki gitero cyatangiriye hehe? N'ahandi iki gitero cyatangiriye sibye mu ijuru. Igihe Satani igikomangoma kigometse mu ijuru cyari kimaze gucibwa, mu ijuru batangaje itangazo rigira riti: nuko rero wajuwe namwe abaririmo nimwishime, nawe wasi we nawe wanyanja we mugushije ishyano, kuko Satani yabamanukiye afite umujinya mwinshi, azi yuko afite igihe gitoya. Ngo nuko rero wajuwe ishimwe namwe abaririmo, ariko we wasi we nawe wanyanja we mugushije ishyano, kuko Satani yabamanukiye kandi azi ko afite igihe gitoya. Ariko abantu turi gupanga amaviziyo y'igihe kirekire, tuzi ko Satani azaguma kuri uru rugamba, kandi uru rugamba ruri kugenda rugana ku musozo. Mwa bantu mwe ndababwiye, mu gitabo cy'urwa mbere rwa Petero igice cya 5 umurongo wa 8 hari amagambo avuga ngo: mwirinde ibisindisha mube maso, kuko umurezi wanyu Satani azerera nk'intare yivuga ashaka uwo yaconcomera. Mwirinde ibisindisha kandi mube maso, kuko umurezi wanyu Satani azerera nk'intare yivuga kandi ashaka uwo yaconcomera. Umurezi wacu ni Satani, niwe uturega amanywa nijoro, aturega ubutitsa, niwe wagabye icyo gitero kandi ari ahangaha ku isi. Mu ijuru yaratsinzwe, kandi n'aha ku isi nitumurwanya tuzamutsinda, no ku isi atsindwe burundu, kugeza aho Yesu Kristo azamanuka akamuhana iteka ubuziraherezo. Igitabo bita Intambara Ikomeye, paje yacyo ya 13, bavuga iby'uru rugamba rwa Satani. Hari amagambo avuga ngo: mu myaka 600 uwo Sekibi w'umunyambaraga wahoze ari umukuru w'abamarayika b'Imana yirundumuriye mu murimo wo kuyobya abantu no kubarimbura, kandi ubwenge bwagutse bwa Satani n'ubucakura yungutse ndetse n'ubugome yakusanije muri izo ntambara zamaze igihe kirekire azabisuka ku bantu b'Imana mu ntambara iheruka kugira ngo abarwanye. Satani yenda kumara hafi imyaka 600, kuko Satani akimara kwigomeka mu ijuru, ahangaha ku isi yahawe imyaka 600 kugira ngo yidagadure yisubireho, ariko yanze kwisubiraho. Niyo mpamvu ino myaka igiye kurangira. Niyo myaka Uwiteka yavuga ngo umurezi wanyu arabamanukiye, azi ko afite igihe gitoya. Icyo gihe gitoya yahawe ni imyaka 600, kandi biragaragara yuko iyo myaka iri kugenda igana ku musozo. Kiganye ku musozo muri ino viziyo turimo, muri ino myaka turimo. Weho uri hehe muntu w'Imana? Satani yaragutsinze cyangwa waramutsinze?
uru rugamba rwa Satani rurakomeye cyane, niyo mpamvu nitwisunga Yesu azadushoboza maze tumurwanye. Ubundi Satani yahoze ari muntu ki mu ijuru atarigomeka, kugira ngo mubanze mwumve uwo murwana yuko atari umuntu woroheje. Satani yari umuntu ukomeye cyane. Igitabo cya Yesaya igice cya 14 umurongo wa 12 tugiye kureba uburyo Satani yari ameze mu ijuru no kumanurwa kwe mu ijuru no kugira ngo yigarurire inosi. Turaza kubisobanukirwa neza. Igitabo cya Yesaya igice cya 14 umurongo wa 12 haranditse ngo, wa nyenyeri yo mu ruturuturu we. Inyenyeri yo mu ruturuturu isobanura Luciferi. Luciferi ni ijambo risobanura ngo inyenyeri yo mu ruturuturu cyangwa inyenyeri ya mu gitondo. Mu ruturuturu ni mu gitondo cya kare. Wa nyenyeri yo mu ruturuturu we, mwana w'umuseke, kuvuye mu ijuru ukagwa, uwaneshaga amahanga ko baguciye bakakugeza ku butaka. Waribwira guti, nzazamuka njye mu ijuru, muzi intebe yanjye y'ubwami isumba inyenyeri z'Imana, kandi uti nzicara ku musozi w'iteraniro mu ruhande rw'impera y'ikasikasi. Nzazamuka ndengaho ibicu bigarukira, nzaba nk'isumba byose. Ariko uzamanuka ikuzimu, ugere ku ndiba ya rwa rwobo. Abazakubona bazakwitegereza cyane, bagutekerezeho bati, uyu niwe wahindishaga isi umushyitsi, akanyeganyeza ubwami, agahindura isi ubutayu, asenya imidugudu yayo, ntarekura abanyagano ngo basubire iwabo. Wumvishe uwo Satani ngo mu ijuru akiriho, ngo yaribwiraga ati, nzazamura intebe yanjye isumbe inyenyeri z'Imana, maze ikure irengaho ibicu bigarukira, ngo nzicara mu ruhande rw'impera y'ikasikasi, kandi nzaba nk'isumba byose. Kandi isumba byose nta yindi ni Imana. Uwo mugome umeze utyo, uwo mwana wo kurimbuka umeze utyo, ushaka kwigereranya n'Imana, nta kindi yari gukorerwa sibye gucibwa mu ijuru maze agacirirwa ahangaha ku isi. Niyo mpamvu isi yabwiwe ngo, wasi we ugushije ishyano. Nyamara ugiye kureba, Imana ntabwo yigeze ikunda yuko twavukira ahangaha ku isi aho duhanganye na Satani. Niyo mpamvu ikiremwa cya mbere cyaremwe cy'umuntu, Adamu na Eva, batuye muri Edeni ahantu hatabaga Satani. Ariko Adamu na Eva bakimara gukora icyaha, biterereje Satani, maze Satani ababona urwaho. Niyo mpamvu muri ino si turimo, Satani kudushuka ni ikintu cyoroshye cyane. Iki gitero cyagabwe na Satani, umuntu wari umukuru w'abamarayika mu ijuru. Kugira ngo tuzamucike, kugira ngo tuzamuhonoke, bisaba Yesu Kristo n'amasengesho guhora dusenga. Ariko abantu baradamaraye, baratuje cyane, bazi ko uyu Satani bamutsinze. Kandi Satani muri iki gihe giheruka nibwo akajije urugamba kugira ngo arimbuze ubwoko bwinshi cyane. Niyo mpamvu Yesaya amaze kutubwira ngo yahindisha isi umushyitsi ngo ntarekura abanyagano basubira iwabo. Satani yaratunyaze, ariko ntashaka ko twasubira iwacu ariho mu ijuru. Ariko Yesu ashaka kudusubizayo. Ikigaragara muri ino si dushaka kwisunga Satani aho kwisunga Yesu ngo atugeze muri Kanani y'ibyiza. Igitabo cya Ezekiyeli nacyo kigaragaza Satani uburyo yari ameze mu ijuru. Igice cya 28 turahera ku murongo waho wa 13. Hari amagambo avuga ngo, wahoze muri Edeni ya ngobyi y'Imana, umwambaro wawe wari ibuye ryose ry'igiciro cyinshi, odemu na pitida na yehoramu na shoramu na yasipi na safiro na nofekina na bareti n'izahabu. Ubuhanga bwo kuvuza amashako n'imyirongi bwari iwawe. Mu munsi waremweho byose byari biringanijwe. Umva Satani, ngo ubuhanga bwo kuvuza amashako n'imyirongi bwose bwari iwe, ngo umunsi yaremweho byose byari bitunganye. Wari warasigiwe kugira ngo ube umukero ubutwikira, kandi nagushyizeho kugira ngo ube ku musozi wera w'Imana, wagenderaga hagati y'amabuye yaka umuriro. Umva igitinyiro cya Satani, umva uburyo yari ameze, ngo yagenderaga hagati y'amabuye yaka umuriro. Wari utunganye bihebuje mu nzira zawe zose uhereye umunsi waremweho. Satani yari atunganye. Imana ntabwo yigeze irema ikiremwa cyanduye. Ngo uhereye umunsi yaremweho, Satani yari atunganye bihebuje.
ngo kugeza igihe wabonetswemo gukiranirwa, wuzuwemo n'urugomo ruzanwe n'ubugenza bwawe bwinshi bugutera gucumura. Nicyo cyatumye nkwirukana nk'uwanduye, nkagukura ku musozi w'Imana. Narakurimbuye wa mukera ubutwikira we, ngukura hagati y'amabuye yaka umuriro. Ubwiza bwawe nibwo bwateye umutima wawe kwishyira hejuru. Kubengerana kwawe niko kononye ubwenge bwawe. Nakujugunye hasi ngutangariza imbere y'abami kugira ngo bakwitegereze. Ubwiza bwa Satani nibwo bwamuteye kwishyira hejuru. Kubengerana kwe niko kononye intekerezo ze. N'abantu benshi basigaye babona ibyiza Imana yabatatse, hanyuma yo kuyihimbaza bakishyira hejuru. Urugero, Nebukadinezari umwami w'i Babuloni, igihe yari amaze kubaka Babuloni ikomeye, Babuloni umudugudu mugari, umudugudu mwiza, umudugudu utaraterwaga, umudugudu utarahangarwaga. Nebukadinezari yagendaga ku nkike ze z'amabuye yari yarubatse kuri uwo mudugudu, aravuga ngo ngiyi Babuloni niyubakiye. Muri ino si hari n'abaperezida cyangwa abami nabo bagenda birata utya ngo kuva nayobora iki gihugu ninjyewe kigejeje ku iterambere rifatika, ntibamenye yuko muri iryo terambere Imana nayo ibifitemo uruhare. Uko nguko niko kwishyira hejuru Satani yanduje abatuye isi bose, kandi nta muntu udafite ubu bwibone nk'ubwa Satani. Igitabo cya Maraki nacyo kidutangariza iby'abibone n'amaherezo yabo. Igitabo cya Maraki igice cya 3 umurongo wa 19 baratubwira ngo dore hazaza umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro, abibone bose n'inkozi z'ibibi bose bazaba ibishingwe, maze haba umunsi uzabatwika bashire, niko Uwiteka Nyiringabo avuga, ntuzabasigira n'umuzi cyangwa ishami. Hazaza umunsi utwika, abibone n'inkozi z'ibibi bose bazarimbuka. Ubwibone buturuka kuri Satani kuko niwe wabaye umwibone wa mbere. Inkozi y'ibibi niyo ihindura iby'ukuri ikabihindura ibinyoma, maze ikazana ibye by'ibinyoma bipfuye maze ikabishyira aho ngaho. Paje ya 320 y'igitabo cy'intambara ikomeye hari amagambo avuga ngo ubupapa bwagerageje guhindura amategeko y'Imana. Itegeko rya kabiri ribuzanya kuramya ibishushanyo ryakuwe mu mategeko y'Imana, kandi n'itegeko rya kane naryo ryarahinduwe kugira ngo hemerwe kubahiriza umunsi wa mbere w'icyumweru nk'isabato mu cyimbo cy'umunsi wa 7. Ariko impamvu yo gukuraho itegeko rya kabiri, abashyigikira inyigisho z'ubupapa batanga ngo nuko ngo iryo tegeko atari ngombwa ko ribaho, ko rikubiye mu rya mbere, kandi bakavuga ko bigisha amategeko y'Imana nk'uko Imana ubwayo ishaka kuyumvikanisha. Ngo Kiliziya Gatolika ngirebye itegeko rya kabiri ngo risa n'irya mbere irangije irikuramo. Mbese mwa bantu mwe, Imana ifite amategeko ahuye cyangwa yakoze ibintu birimo ubujiji bwinshi cyane ku buryo Kiliziya Gatolika ariyo yatekereza gukosora Imana? Ubu ni ubwibone no kwishyira hejuru cyane nk'uko Satani yabigerageje mu ijuru. Ngo n'itegeko ry'isabato yarikuyemo. Itegeko rya kabiri ni itegeko rikomeye cyane rivuga ngo ntukiremere igishushanyo kibajwe, yewe n'igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru. Iryo tegeko riri mu gitabo cyo Kuva igice cya 20 umurongo wa 4. Niyo mpamvu amakiliziya menshi aha ku isi atatsemo amashusho menshi cyane y'abatagatifu Mariya ndetse n'ayandi mashusho bitirira Yesu nyamara atari we, hanyuma bagafata n'andi mashusho bakayakora. Kandi itegeko ryavuze ngo ntukiremere ishusho yose ibajwe, yewe n'ishusho iri hejuru mu ijuru. Ntukabikorere, ntukabyikubita imbere, kuko Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha, mpora abana gukiranirwa kwa base, nkageza kubuzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga, nkababarira abankunda bakitondera amategeko yanjye. Iryo tegeko ngerageje kurivuga nk'uko ryanditse mu gitabo cyo Kuva igice cya 20 guhera ku murongo wa 4. Niho hari iryo tegeko. Icyo kintu Kiliziya yakoze cyo gufata amategeko y'Imana
hanyuma bakishyiriraho ayabo, nk'iryo tegeko ribuzanya kurema igishushanyo yewe n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru. Pawulo yagize icyo abivugaho mu gitabo cy'Abaroma igice cya mbere umurongo wa 23. Pawulo mwumve ikintu yavuze ku byerekeranye n'ibyo gukora amashusho. Pawulo yaravuze ngo maze ubwiza bw'Imana idapfa babuhindura ibishushanyo by'abantu bapfa n'iby'ibiguruka n'iby'ibigenza amaguru ane n'iby'ibikururuka. Maze ngo Kiliziya irangije ifata ubwiza bw'Imana idapfa ibugira ibishushanyo n'iby'ibyigenza ibikururuka ku butaka n'ibindi byose bagenda barema bakabitaka muri Kiliziya. Ibyo ngibyo ni ukuvuguriza itegeko ry'Imana nk'uko Satani atigeze yishimira kugendera mu mategeko y'Imana. Hari n'ikindi kintu Kiliziya ikora yibwira yuko iri mu mubare w'abari gukorera Imana by'ukuri kandi iri kuvuguruza amategeko y'Imana nk'uko Imana yabyandikishije, cyane cyane nko ku byerekeranye n'amasengesho. Kristo hari uburyo yatubwiye tugomba kujya dusengamo, ariko ubwo buryo ntibashaka kubukurikiza, ahubwo bashaka gukurikiza imyumvire yabo nk'uko Imana itigeze ibyigisha, ahubwo ari byo bishakira. Igitabo cya Matayo kitubwira uburyo twakagombye gusengamo isengesho rizima. Igice cya 6 umurongo wa 7 haratubwira ngo namwe nimusenga ntimukavuga amagambo muyasubiramo hato na hato nk'uko abapagani babigira, bibwira ko kuvuga amagambo menshi ari byo bituma bumvirwa. Ngo nimusenga ntimukavuga amagambo muyasubiramo hato na hato. Abantu basenga amasengesho bayasubiramo, ndakuramutsa Mariya, ndakuramutsa Mariya, mbese Imana yo mu ijuru ntago yumva? Uko nguko niko abatambyi b'Abari bazamukanye n'umuhanuzi Eliya birirwa basenga umunsi wose kugeza mu masaa 9 batarasubizwa. Imana yo mu ijuru irumva, isengesho ry'umunota umwe riba rihagije. Ariko ugiye no kureba ku ishapure, dore ngiyi ndakeka muri kuyibona, usanga ndakuramutsa Mariya nizo nyinshi ariko dawe uri mu ijuru zikaba nkeya. Mbese basenga Mariya cyangwa basenga Imana? Ushobora kubyibaza. Kiliziya Gatolika mu gitero simusiga. Kiliziya Gatolika nayo iri mu gitero simusiga ifatanyije na Satani yo kugira ngo barandure iby'Imana mu bantu, maze abantu basigare batakigendera ku ihame rya Bibiliya, ahubwo bagendere ku mihango n'ibyo babona ahubwo batasomye muri Bibiliya. Niyo mpamvu abakristo bamwe ba Kiliziya Gatolika uzababona bashoreranye bagiye gusenga, nyamara nta Bibiliya bafite mu ntoki. N'abantu mwe kuki ibi ngibi biri kugenda biba mu rugamba rwo gusoza aya mateka y'isi? Uwiteka azasanga kwizera ko kiri mu bantu. Wabyibaza, nanjye nabyibaza. Hanyuma bagafata ubwiza bw'Imana idapfa bakabuhindura ubwiza bw'ibishushanyo n'ibikururuka n'ibyigenza. Mw'abantu mwe biteje akaga. Isengesho bagasenga amasengesho bayasubiramo, kandi ahangaha Yesu abivuze ngo gusenga amasengesho muyasubiramo n'iby'abapagani. Ngo nimusenga nimukamere nka za ndyarya z'abapagani basenga amasengesho bayasubiramo hato na hato, bibwira yuko aribwo baza kumvirwa. Hari ikindi ubupapa bwagerageje gukora, bafashe umwanya wa Kristo wo guhuza abantu n'Imana barabuyigarurira, kandi umuhuza umwe ni Yesu Kristo. Iyo bari gusabira abantu muri penetensiya, kiba kigaragara yuko ari umupadiri ashaka guhuza umuntu n'Imana, kandi ubwo buhuza bufitwe na Kristo wenyine. Rwa mbere rwa Timoteyo igice cya 2 turasoma guhera ku murongo wa 5 ngo kuko hariho Imana imwe kandi hariho umuhuza umwe w'Imana n'abantu, nawe w'umuntu ari we Yesu Kristo. Hariho Imana imwe, hariho n'umuhuza umwe w'Imana n'abantu, ariko uwo mwanya wa Yesu Kristo abapadiri we benshi barawigaruriye, baravuga ngo utaje muri penetensiya ntabwo ushobora guhabwa agakiza k'Imana. Kandi umwenda ugabanya hera na hera cyane watabutsemo kabiri kugira ngo abantu bose begerere ku mutambyi mukuru w'isezerano ari we Yesu Kristo. Mbese ubu si ukwishyira hejuru ngo nzicara mu ruhande rw'impera y'ikasi nzazamuka ndengaho ibicu bigarukira nzaba nk'isumba byose.
Niba kiliziya itangiye gukora ibi bintu igafata umwanya w'ubuhuza wa Yesu Kristo bakaba bawuhaye abapadiri na ba musenyeri, iki ni ikigaragaza ko bakoze icyitegererezo cya Satani, nabo bashatse kwigira isumba byose. Yesu yaravuze ngo ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa data namujyanye. Ariko kiliziya bakavuga ngo ntawe uzagera ku Mana atanyuze kuri padiri kugira ngo amusabire binyuze muri penetensiya. Icyo ngicyo ni ikinyoma. Ibyo ngibyo nibyo Yesu Kristo yaje gukura aho ngaho mu isi. None kiliziya yifatanyije na Satani kugira ngo bigire nk'isumba byose. Igitero simusiga Satani yagabye mu ijuru cyo gukuraho amahame y'abagenga ijuru yakimuriye aha ngaha ku isi, kuko Satani atari kwigaragaza nk'uko yari ari mu ijuru, ahubwo ari kwifashisha Kiliziya Gatolika kugira ngo bashyire ibinyoma mu bantu. Tugiye kureba ikindi kintu biyise amazina yo gutuka Imana. Gasanga umuntu bari kumwita musenyeri, bisobanura Mana yanjye. Wajya gusabisha cyangwa wajya gusengesha ngo ngiye kwa musenyeri, ngiye kwa Mana yanjye. Imana yawe ni uwo muntu. Uko nguko nibwo bafashe ubwiza bw'Imana idapfa babuhindura ubwiza bw'abantu bapfa n'ibishushanyo bagenda biremera. Ayo magambo ndi kuyasoma muri Bibiliya, ndi kuyahuza na Bibiliya. Sinshaka kwibasira Kiliziya Gatolika cyangwa kugira kuyisebya, ahubwo ndi kuvuga ukuri nk'uko kuvugwa n'ijambo ry'Imana, nyamara bakaba bari kubikora mu buryo bwo gushyigikira Satani, bashaka kuvuga yuko ibyo Satani yakoraga mu ijuru n'ubundi byari bikwiye. Iyo ni Kiliziya Gatolika iri kubikora muri ino minsi. Ugasanga bari kuvuga ngo Papa ni nyir'ubutungane, kandi igitabo cy'Abaroma igice cyaho cya 3 umurongo wa 23 haranditse ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza nk'ubw'Imana, ariko umuntu akifata akita nyir'ubutungane. Dore uyu nguyu mubona, uyu nguyu uhagaze aha ngaha bamwita nyir'ubutungane, kandi iryo zina ugerageze kuri mwaka ushobora no kubihanirwa. Ariko Abaroma baratubwiye ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Ubwiza bw'Imana ni ugutungana, Imana irera. None iryo zina rya nyir'ubutungane Papa yagerageje kuryaka Imana. Uko nguko niko Satani yavuze ngo nzicara mu ruhande rw'impera y'ikasikasi, nzazamuka ndengaho ibicu bigarukira, kandi nzaba nk'isumba byose. Ni ukubera iki Kiliziya Gatolika ikomeje gushyigikira Satani mu migambi ye mibisha? Iki ni igihe cyo kugira ngo tumenye ukuri. Ukuri tutabwirijwe, ukuri twisomeye. Ibi ngibi si ugusebanya. Ezekiyeli niwe uvuga ngo nubwira umunyabyaha ngo gupfa aho uzapfa, akanga kwihana ngo ahindukire ave mu ngeso ze mbi, azapfira mu byaha bye kandi amaraso ye ntago azakubazwa. Muri iki gihe Kristo yenda kuza kwimikira mu bwami bwe. Iki kintu ndakibatangarije yuko ibintu Kiliziya Gatolika iri gukora muri ino minsi ni uburyo bwo kwiyitirira Imana, kandi Kiliziya si Imana. Niyo mpamvu nimusenga mwizeye mugakurikirana neza ibyo Abaporotesitanti bagiye barwanya kuri Kiliziya, n'ubu ngubu Kiliziya si irabihindura, baracyabikora. Ngo bahinduye amategeko y'Imana, na Satani yarabikoze. Biyise amazina y'Imana, ba musenyeri, ba nyir'ubutungane, ba Papa. Matayo igice cya 23 umurongo wa 9 haranditse ngo ntakagira umuntu wo mu isi mwita data, kuko so ari umwe, ari uwo mu ijuru, ariko yiyita Papa. Uko nguko nukwicara mu ruhande rw'impera y'ikasikasi maze ugashaka kuba nk'isumba byose. Mbese usumba byose ninde? Mwa bantu mwe nimubona yuko Imana ari isumba byose? Nimubona yuko Imana ari iyoboye byose? Nsabye Imana kugira ngo muyishingikirizeho, mutagendeye ku binyoma mugenda mubeshywa n'abapapa, kandi binigaragaza. Yesu yavuze ngo ntimugasenga amasengesho y'urudaca, kandi muyasenga muyasubiramo. Nyamara Kiliziya irabikora. Icyo ni igikorwa cyo kurwanya Yesu. Kandi Yesu akavuga ngo ni njyewe muhuza wenyine, ariko Kiliziya igafata abahuza benshi ikabashyira muri Kiliziya, bakikingiriza imyenda maze bagasabira abantu imigisha, kandi Yesu aribo abantu bakagombye gusanga. Icyo ni igikorwa cya Satani. Ibyo ntabwo Yesu yigeze abitegeka. Ndagira ngo muzamure intekerezo zanyu
utekereze kuri ano magambo, nimwibwire yuko ari ugusebanya. Gusebanya nta kintu byamarira umuntu w'Imana, ahubwo umuntu w'Imana asoma ibyanditse muri Bibiliya, hanyuma iby'isi bikigaragaza yuko bidahuye na Bibiliya. Mwa bantu mwe biragaragara, kandi nta n'undi muntu waza ngo ashyigikire ngo iyo nyigisho y'ubuyobe. Si ibyo Bibiliya yonyine itahura ubwo buyobe, hanyuma ababuzana bagatsindwa n'ijambo ry'Imana. Nimusoma Bibiliya byimbitse muzamenya iki gitero simusiga na Kiliziya Gatolika. Iki gitero ushobora kuvuga ngo uri mu rindi torero, we ntabwo kikureba. Kirakureba kuko ejo bundi nibwo Kiliziya Gatolika yari iri mu nama, kandi amadini yose yasinye ko agomba kwihuza, cyane cyane bagahuza ibyo bahuriyeho, maze papa akaba ari we uba umuyobozi wabo ubayoboye. Ibyo ngibyo tuzagira umwanya wo kuzabyigaho, cyane cyane iki gitero simusiga tuzajya tukigira cyane cyane tugendeye no ku nyigisho za Babuloni ariyo Kiliziya Gatolika. Ahangaha iki gice cya mbere cyavugaga ngo Kiliziya mu gitero simusiga. Mwumvishe yuko Kiliziya ariyo yahagurukiye kurwanya amategeko y'Imana, kandi biranigaragaje bihushuwe n'ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu mbabwira ngo mukurikize amagambo Petero yavuze ngo icyiza ni ukumvira Imana kuruta abantu. Nimwumvira Imana muzirengagiza ibinyoma bya Kiliziya Gatolika, hanyuma musanganire Yesu ugiye kwiza kwimika ubwami bwe vuba bidatinze, maze imyaka 600 Satani yahawe kugira ngo umurimo w'ubushukanyi uburangiye, ubasiga amahoro, ubasigemo mumutsinze. Ibyo ngibyo nibyo nabasabira, nanjye nisabira mu izina rya Yesu, amen. Twicishe bugufi dusenge. Witeka Mwami Imana, twongeye kugaruka imbere tugushimira, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Uduhishuriye Kiliziya Gatolika mu gitero simusiga, utwereka yuko Satani yamanutse ahangaha ku isi, arangije akorera mu itorero kugira ngo ayobye abantu b'Imana. Nta handi Satani yari gukorera kugira ngo ayobye abantu sibye mu itorero. Niyo mpamvu tugusaba Mana, nkatwe abari mu itorero, Mana umanukire kudutabara, kuko Satani yashinze ibirindiro kandi ntateze kuhava adafite abarimbuje. Ubutaha tuzigana uburyo Satani yashinze ibirindiro no muri leta z'ibihugu, hanyuma Mana ujye udutangariza umucyo umunsi ku munsi uko dukomeje kwiga ibi byigisho bivuga ngo igitero simusiga. Uko tuzajya turushaho kugenda tumenya ibyinshi byagutse, abari nako tuzajya turushaho gucika ku ngeso mbi n'igisa nacyo. Ibyo nibyo tugusaba tukwizeye mu izina ry'Umwana Yesu Kristo, amen.